Serije, ibyo ngibyo uzi ko bimaze imyaka babivuga ariko ngira ngo rimwe na rimwe ntabwo twigeze tubona umwanya kugira ngo tubisobanurire abanyarwanda babyumve neza namenye n'ibyo bajya baturega urabizi ko idosiye iri aha ngaha mbere bohereje ntiyaregaga njyewe na Rudasingwa na Gahima na Karegeya urebye ibibazo baturega muri iyo dosiye ni ibibazo bisekeje cyane icya mbere ngo baturega ko ngo twakoze ngo icyaha ngo kireba ngo internal security ariko icyo bakaturega ngo yuko ngo twanditse Rwanda briefing icya kabiri bakavuga ngo baturega ikirego yuko ngo cya external security iki gihe icyo bavuga ngo ni uko twahamagariye amahanga ngo bazarwanya leta y'u Rwanda icya gatatu ngo twakoze criminal gang ngo kuri gang ngo icyo yari igamije ngo ni kuzatera umudugararo mu Rwanda ngo no gukora propaganda ngo ariko ngo no kwa twanahuye ngo tukemera kwandika Rwanda briefing ikindi baturega ngo baturege ngo ikirego cya discrimination and sectarianism uko ngo twatanze ibiganiro ibyo biganiro ngo biteza ubwumvikane hake mu banyarwanda ikindi ngo twavuze nabi Perezida Kagame ko tuvuga ko ari umuntu uri karasi cyangwa ngo uri na reckless kandi ibyo ngibyo ni ubuntu ko ntibitekereza hanyuma ikindi cya nyuma bakarega ngira Rudasingwa ko twahunze igisirikare ibyo byaha rero ndashaka kugira ngo nkubwire icyo bivuze hano nko muri South Africa ibi nibyo bita ama political crimes political crimes muri South Africa rero izo ntabwo zifungira umuntu kandi ziri protected n'itegeko cyangwa itegeko rya hano rirabyemera ibyo rero ibyo yirirwa avuga akavuga muri Jeune Afrique akavuga ko turi abanyabyaha ibyo ni ibyaha we ahimba by'abanyagitugu ariko bitemewe mu mahanga kuva mu 2012 aho izo manda bazishyiriyeho ndibwira ko nshobora kuba maze kujya mu bihugu nibura 5 ariko nta muntu n'umwe urugira agira icyambaza nzi neza ko na Gahima nawe hari aho yagiye ajya nawe ndibwira ko nta cyamabayeho na Rudasingwa nawe nuko maze rero Kagame igihe yagiye muri Jeune Afrique akavuga ko abantu ari abanyabyaha we akaba ari we wibwita ibyaha we wenyine abandi mu bandi mahanga ababwira bakaba bazi ko ari free speech cyangwa uburenganzira bwo kwishyira ukizana mu bitekerezo no mu kuvuga ibyo ndibwira ko agomba kuba atazi neza icyo aba ari kuvuga no kumva ko yahora mu binyamakuru kuva 2010 aduhoza mu kanwa ni ukubera ko nibwira ko ari umuyobozi gito kuko nk'uko ubizi urebe mu biriya imbere y'ibihugu bindi na ba Katumbi babaga aha ngaha mu minsi ishize basubiye muri Congo bakize abefuge basubiye mu Buganda bagatorwasa basubiye mu Burundi niwe wirwa akora biriya abandi bashakije kumvikana bagenzi babo ariko we wumva yibera muri za Jeune Afrique kwirwa adaguharika abanyagihugu uretse n'ibyo muri Jeune Afrique nabonye yaravuzemo n'ibindi bavuga ko ngo yifuza ko igihugu cya South Africa cyadusubiza mu Rwanda kashaka kugira ngo nahereho yenda ngira ibindi bimwe nasobanura kuko nabonye mu nama nabonye nka Dusingye atamugira inama kuko nabonye amahamura n'ibintu bitagira n'amategeko kugira ngo abe yamugira inama akabyemera
kandi ziko usinyinda muzi ntabwo twari mwaka umwe ariko twari muri inzira kimwe yari inyuma yanjye amategeko ubundi akwiye kuba yazi nka biri byavuga ati bakwiye gufata abo ngabo bakabagarura mu Rwanda akwiye kuba azi ko hari amategeko amategeko ya international law international humanitarian law atemera ko wahungira mu gihugu uburyo bukizagusubizayo principle yitwa non refoulement Kagame rero igihe avuga ngo byakabaye byiza niba South Africa yafata Kayumba ikamusubiza mu Rwanda ntabwo nibwira ko South Africa ishobora kwica amategeko igakora ibintu nk'ibyo ngibyo kuko bajya kuduha ubuhunzi igihe bagiye gutanga ubuhunzi abo mubwira ndibwira ko bamwe ni impunzi na Kagame nawe yabayeyo akwiye kumenya ko utarabona ubuhunzi ugomba kugaragaza impamvu ubuhunzi izo mpamvu rero zimaze kuzigaragaza ibyo ubuhunzi zimaze kubuguha rero nta kuntu rero bagusubiza mu gihugu cyawe ariko we hari n'ibindi bintu yakoze hano byatuma no kubwira South Africa ngo uzafate Kayumba umusubize mu Rwanda byanagorana icya mbere twageze hano ategura kohereza abanza kuturasa kuko baraturasa baza gufatwa barafungwa baraburana baratsindwa barakatirwa babashyira mu buroko ntabwo rero igihugu cyafata umuntu wagerageje kwica kandi hari urubanza rugaragaza ko wagiye kubikora uwo mufate bamugusubize se waragiye kwicira umuntu muri South Africa bamugusubize mu Rwanda ngo noneho umukoresha iki ibyo rero ziko ibyo bitashoboka cya kabiri hari urubanza rwa Patrick Karegeya kwigendera urukiko rwa hano rwafashe umwanzuro rugaragaza ko mu bise Patrick Karegeya bari baroherejwe na Leta y'u Rwanda biranditse ndibwira ko bakwiye kuba bararibonye hakurikiyeho rero n'ejo bundi kuleta South Africa ihamagaza ibwira u Rwanda ko bakwiye kohereza abantu bise na kwigendera Patrick ibyo rero kuba bazi ko bo baza hano kwica bishe n'umuntu ntabwo nigira ko undi muntu uwo ari uretse nanjye n'undi wese nta n'ubwo bana mu bana ushingiye kuri ibyo kindi Kagame w'ibyajya avuga muri duka muri parola muvuga ko iyo musaba ko azikisha isanga akayitisha inyundo ubwo n'inzu yavugaga na Patrick ko azabikora ibyo arabizi ntabwo rero nibwira ko ibyo ngibyo hari uwabirengaho bakayikora ariko hano muri South Africa hariho na n'ibindi byabaye hari na president ndibwira ko ari umukongomani bigize gufata hano muri ubwo buryo bwarimo gusaba bamutishiriza muri Congo ariko inkiko z'abantu zo muri South Africa zategetse ko leta yari iriho icyo gihe imugarura baranamugarura hari na kese z'abazimbabwe bajyanye abapolisi ibyo na byo biza kuvamo izindi manza none ibyo asaba ibyo ngibyo avuga ibyo abazi neza ko South Africa ibyo itabikora ntabwo yabikora kuko ntabwo nibwira ko perezida wa hangaha kuko hano perezida wo muri South Africa umujyana muri koti umujyana mu rukiko na minisitiri umujyana mu rukiko ubwo arumva ko bazenda kujya mu nkiko kubera yuko bashaka kumukorera ibyo amategeko